robo yo ihita izivunjamo peya enye kugira ngo ibone ukuntu gutradingira longo na short. Mwibuke ko ari muri future trading turi guys, robo igutradingira long ndetse na short. Alright, ubwo robo rero yawe iyo yahagaze no kuza ugakanda kuri stop, wakanda kuri stop ugasanga there is no data, bivuze ngo robo yanjye iracyari kuraninga nyine nkuko muri kubibona. Hanyuma kugira ngo ndebe uko nungutse, uburyo inyungu zagiye ziba generated n'itariki inyungu zabereyeho generated, kandi hano handitse record. Niyo mpamvu narengiye kubabwira ngo ngiye kubereka impamvu iyi robo itajya ihomba. Reba hano, duhere hano hasi. Aha hasi murimo murabona ko iyi robo yanjye hano yari igiye kumpombya kuri iyi short, ariko PNL bivuga profit and loss, muri kubona ko ari 0. Ntabwo robo yigeze impombya, yari igiye kumpombya ariko yarangaruye igeze kuri profit cyangwa loss ya 0 irahagarara. Right, muri kubona ko na hano PNL ni 0, nta kintu ninjije, na hano nta kintu ninjije. Ibi ngibi ni ibintu bibaho mu masaha atandukanye, ntago ari ibintu bibaho mu gihe cy'umunsi. Ni ibintu bibaho, bishobora kuba saa sita, saa saba, saa munani, saa cyenda, it depend nyine. Muri kubona ko na hano robo ntabwo yigeze impombya nyine. Ahangaha navuga ko simba nungutse kandi simba nanahombye. Ibi nibyo twakwita nk'igihombo, ariko nekereza ko atari igihombo. So hanyuma robo isoko rimeze neza, muri kubona ko hano yahise inkorera trade, nkabona profit y'amadolari 0.66. Tugakomeza tuzamutse, muri kubona ko byakomeje. Next hano ntago robo yigeze yunguka cyangwa ngo ihombe, ariko tugeze ahangaha profit, muri kubona ko hahise hazaho profit ya 0.65, biterwa nyine no ku isoko rihagaze. Turazamuka tugeze ahangaha, murabona ko robo hano nanone yarongeye generatingira profit ya 0.66. nizere ko nta loss mwari mwabona muri zino record zanjye. Ahantu hakabaye hari loss haba hari profit cyangwa loss ya 0, nabiberetse. Muri kubona ko tugeze hano robotics yanjye ya generatingiye cyangwa yampaye profit ya USDT 1.20. Ibi ngibi ndi kubereka ni ibintu byabayeho mu minsi 2 cyangwa bibayeho mu minsi 2. Tugeze hano robo yanjye irongera generatingira profit ya 0.64, hano generatingira 0.82. Turakomeza, muri kubona ko hano robo yanjye ya generatingiye profit ya 0.96. Right, kugeza kuzamura kugera ahangaha robo ya generatingiye 0.49. muri kubona ko muri records zanjye naberetse nta hantu na hamwe mwigeze mubona ibara ry'umutuku ryerekana USDT naba narahombye. Yes guys, uraza gukanda ahantu handitse API management. Right, API management kuyigeraho ndabizi murabizi, ukanda kuri more, ugakanda kuri API management. Wagera hano ugakanda kuri kariya kantu k'umuhondo k'akavi. Right, wamara kugakandaho, noneho hari amagambo ari hejuru yariya y'umuhondo, ukayascrollinga uyajyana hejuru kugeza aho arangirira. Yes, scrolling wageza aho arangirira, hagahita haza kandi kantu kagusaba gutikinga. Warangiza ugatikinga, hakaza akantu k'umuhondo, ubundi ugahita ukanda kuri confirm. Abantu bari bahuye n'iki kibazo rero, ndagira ngo mbabwire ko ubu ari bwo buryo bwo kugikemura. Wamara kugikemura gutya, ubundi ugakomeza n'ibijyanye na binding. Yes guys, reka twongere tubasuhuze kandi tubahe ikaze kuri YouTube channel yacu Vumbura TV. Nkuko bisanzwe ibiganiro byacu cyangwa video tutorials zacu zibanda kuri cryptocurrency, by'umwihariko mining platform, investment platform ndetse na trading platform. Guys, uyu munsi tugiye gukora video ya kabiri ivuga ku bibazo ndetse n'ibisubizo byabyo abantu bagiye bahura nabyo bijyanye no gukoresha iyi robo ya trading. Right, nizere ko rero iyi video tutorial usabwa kwireba kuva itangiye kugera irangiye, kugira ngo hataza kugira ikintu na kimwe kigusoba, kuko ibisobanuro byose biraza gutangirwa ahangaha. First of all, abantu barambajije bati ni gute ushobora kubona link yo gusharinga. Twabonye ko kuri iyi robo harimo icyo bita affiliate program, aho ushobora kugenda winjiza commissions nyinshi cyane
ziturutse ku magaze fees abantu bari muri timu yawe baba bagiye bagura. So kubona link yawe cyangwa link ushobora gusharinga abantu ni ibintu byoroshye cyane. Urabona ko ahangaha ndi kuri home, right, hano ndi kuri home. So uza hano hasi, sorry, hano hejuru hano hari ikimenyetso cya T hariya hejuru, warangiza ugakandaho. Wamara gukandaho ukaza kugera aha hantu handitse invite. Invite yawe ukayikandaho, wamara kuyikandaho ukaza kugera ahangaha. Ahangaha niho usanga link yawe, sorry, referral code ndetse na referral link yawe. Ukeneye gukopiya link ukanda ahangaha ukaba urayikopiye, wakenera gukopiya referral code ugakanda ahangaha ukaba urayikopiye. Ibintu byoroshye cyane. So ngibyo rero uburyo ushobora kugenda ubonamo link, biroroshye cyane. Hanyuma kureba timu yawe ugize, uraza ugakanda n'ubundi ahangaha kuri timu. Ukeneye kureba timu ugize ukanda hano kuri timu, right, then wamara gukanda kuri timu hano ukaza kubona timu yawe ugize, toto y'abamambure ugize kongera ni 123. Hanyuma hano ukareba na balance wagiye winjiza bitewe n'icyo bita amayugas abantu baba baragiye badepozaho. Sasa hano uba ufite abantu b'ubwoko butandukanye. Abantu bose binjiriye kuri link yawe nabo bita aba direct. Hanyuma abinjiriye kuri link y'abantu bawe bari direct kuri wowe nibo bita abantu bari indirect. Abo bose rero yaba abantu bari direct n'abari indirect nabagufasha kugera ku ma levels. Ushobora guhita wibaza ngo ama level ni iki, cyangwa commission z'ama level zikora zite, bigenda biti, right? Naho reka tubanyuriremo muri makeya. No kuvuga ngo ukeneye kumenya uburyo amarevo akora cyangwa commission uzayikora, nimba uri umuhanga cyane mu bijyanye no kurecruitinga cyangwa kubaka timu, hano uzasubira ukande kuri iriya T. Nugera kuri iyi T uzakanda ahantu handitse member center. Member center ni hano, right? Yes, no kuvuga ngo ahangaha habamo icyo bita level esheshatu. Level ya mbere urabona ko ari 20%, ngende kuri level ya mbere. Level ya kabiri ni 30%, level ya gatatu ni 40%, level ya kane ni 50%, level ya gatanu ni 55%, hanyuma level ya gatandatu ni 60%. Ushobora kwibaza ngo ni gute level izikora? Nkitangira nari ndi kuri level 0, nuvuga ngo komisiyo ninjizaga ni 0. Komisiyo ituruka ku bantu baba bari kwishyura amagaze fees. Iyo umuntu yishyuye gaze fees ari muri timu yawe, hari komisiyo ubona nyine ariyo mberetse iri muri aya ma percentage, right? No kuvuga ngo nimba umuntu aguze gaze fees, tuvuga uri kuri VIP 1 hagura gaze fees y'amadolari 10, urabonaho amadolari 2. Nimba umuntu aguze gaze fees ari kuri uri kuri VIP 2 kandi ari we wamutumiye, urabona 30 kuzamura kugeza kuri 60. Hanyuma kuva kuri VIP 1 ujya kuri VIP 2 bisaba ko ugomba kuba ufitiye direct member 9 baactivatinze VIP cyangwa baguze VIP, sorry, baguze gaze fees. Gaze fees nayo turayivugaho ntacyo. Abantu 9 baguze gaze fees, right? Kugira ngo uve kuri VIP 0 ugere kuri VIP ya mbere, hanyuma utangire kujya ubona bonus za 20% uruko abantu baguze gaze fees. Abo bantu 9 nta kintu binjizaho, ariko mu kundi kwezi nibongera ku activating bakeneye kugura indi gaze fees, urumva ko uzababonaho commission bitewe na level uzaburiho. Nubu kiri kuri VIP 0 nta kintu uzabona, ariko nuburi kuri VIP 2 1 2 3 gukomeza uzajya ubabonaho plus runaka. Hanyuma muri kubona ko ngiyewe ndi kuri VIP ya mbere. Hanyuma kugira ngo ngere kuri VIP ya kabiri ndasabwa kuba mfite nibura abantu 3 bari kuri VIP nk'iyo ndiho ya mbere aka kanya, nkongera nkakenera n'abandi 5 bari direct biyongera kuri babandi 9 kugira ngo ngere kuri VIP ya kabiri yo mbona 30%, right? Kuzamura ona ko VIP ya gatatu kuyigeraho usabwa abantu 3 bari kuri VIP ya kabiri
ugasabwa n'abandi bantu 8 bari kuri VIP, bari direct bitumirirwa n'abasanga babandi 9 kongeraho 5 kongeraho abandi 8, biri kumvikana kuzamura kugera kuri VIP ubona 60% cyangwa 60%. nuko nguko ama VIPs akora cyangwa uburyo bonus zigenda zikora ahangaha. So abandi bantu barambajije bati ibijyanye na Yugaze ntago twabyumvishije, reka twongere tuvuge kuri Yugaze nisobanure neza kugira ngo ibintu byumvikane clearly. Yes, ngiye gukanda kuri Yugaze. Yugaze ngira ngo muri kubona Yugaze zigiye zitandukanye, right? Yugaze y'amadolari 10, Yugaze y'amadolari 30, Yugaze y'amadolari 47.5, Yugaze y'amadolari 90, Yugaze y'amadolari 425. Yes, no kuvuga ayo nkweretse nama USDT, aya nama USDT agura Yugaze zingana gutya, aya nanone nama USDT agura Yugaze zingana gutya. No kuvuga ngo ku muntu wishyuye ama USDT 10 ahabwa Yugaze 1000, ndetse kuri Yugaze ze 1000 yaguze aba yemerewe gutradinga pair ebyiri zonyine, pair ebyiri, kandi pair imwe igizwe n'amadolari 50. ubwo pair ebyiri ni amadolari 100. pair ni kuri bavuga USDT BTC, iyo ni pair imwe. Indi pair ushobora kuvuga Ethereum USDT. Ya uragenda nyine nkuko nabiberetse muri video yabanje ugatradinga pair ebyiri mu gihe waguze Yugaze y'amadolari 10 ukaba ufite igishoro cyawe cy'amadolari 100. So no kuvuga ukeneye gutradinga pair zirenze ebyiri ushobora kwishyura nka Yugaze y'amadolari 30. urumva Yugaze y'amadolari 30 yagutradingira amadolari 300, ugatradinga pair zigera kuri 6. kuzamura nyine uhitamo Yugaze wishyura cyangwa ugura bitewe na pair wifuza gutradinga. Wifuza gutradinga pair nibura amadolari 9,000 cyangwa 10,000 ushobora kuba wakwishyura Yugaze y'amadolari y'amayusiti 90. kuzamura ku muntu ukeneye gutradinga amafaranga menshi cyane ashobora kwishyura Yugaze y'amadolari 400, right? So nuko nguko Yugaze zikora. Iyo ukeneye kugura Yugaze twarabirebye twaranabibonye, urukuza ugakanda kuri buy. First of all urabanza ugahitamo Yugaze wifuza kugura muri izi, wamara kuyikandaho ugahituza ugakanda kuri buy, Yugaze yawe ukaba urayiguze. Wenda urugero kabaho urugero, reka nkande kuri Yugaze y'amadolari 10 nkande kuri buy. Yes, uri kubona ko bahita bakubwira ngo insufficient USDT, please recharge 6 USDT. Ngiye kuri balance yanjye nsanzwe mfiteho ama USDT 4 nakuye mu bari referrals. No kuvuga ngo hano habaho nicyo bita balance, right? Hano habaho balance. Uri kubona ko balance yanjye mfiteho amafaranga make, mfiteho 6, mfiteho USDT 4 nakuye mu bari referrals. Rero ukeneye kuzamura ayo mafaranga cyangwa izo USDT ushobora gukanda deposit. Wakanda kuri deposit hano bakaguha address ya USDT TRS20 ukayikandaho, wamara kuyikandaho ukajya kohereza za USDT wifuza, yaba ari 100, USDT 30, USDT 50 bitewe na Yugaze ukeneye kugura. Ntago ari ngombwa ngo buri gihe udeposeho amadolari 10 wadeposaho n'amadolari 100 kugira ngo uzajye wifashisha ugura icyo bita Yugaze mu gihe Yugaze yo gutradingira yashize, right? Ubwo amafaranga iyo umaje kuyabona ahangaha uhita noneho ujya guselectinga Yugaze, ukanda no kuri Yugaze ugaselectinga Yugaze wifuza kugura bitewe n'amafaranga ugiye gutradingisha. Ibyo ngibyo nabivuze, right? Ndakeka icyo ngicyo nacyo kirakemutse kijyanye n'ama Yugaze. Ikindi hari abantu bambajije ngo ese kuri capital yawe y'amadolari nk'ijana wazajya ubona profit imeze gute? Ngiye gushingira kuri experience yanjye maze mu minsi 3. Reka mbereke experience yanjye ku bintu meze. Ubwo ngiye gukanda hano kuri profit, right? Ngiye gukanda kuri profit hano mbereke profit zanjye uko zimeze. Uyu ni umunsi wa 3 turiho nubwo utararangira. Yes, alright. Uri kubona ko ku munsi wa 3 nibura ku madolari yanjye 100 amashije kugeneratinga amadolari 6.08,
right. Ibi bintu byo gufloatinga ntibibakange kuko robo niyo imonitoringa amafaranga, right. Nababwiye ko mazemo iminsi 3 murimo murabibona ko kuri day 1 nabonye profit $1.31, day 2 nabonye profit y'amadolari $3.31, hanyuma day turiho ariyo y'uyu munsi nabonye profit $4.45. kandi robotics yawe ntago ijya ihomba. Impamvu robo yawe itajya ihomba nabyo reka mbikwereke, right. Urihangana nabyo bibereke impamvu robo itajya ihomba. Okay, kugira ngo urebe ukuntu robo iri gukora cyangwa nimba robo iri kuraninga, icyo kibazo nacyo hari abantu bakimbajije. Uraza ukikandira hano hasi, uraza ukinyurira hano hasi kuri trade kugira ngo urebe nimba robo yawe koko nimba wanayaactivatinze kugira ngo urebe ko iri gukora. Yes, alright. Kugira ngo urebe ko robo yawe iri gukora, urabona uraza hano ugakanda hano handitse running kugira ngo urebe nimba robo yawe iri kuraninga. Murimo murabona ko robo yanjye iri kuraninga, robo yanjye iri kuraninga, robo yanjye iri kuraninga, robo yanjye iri kuraninga. Hano nakoze pair ebyiri, ariko nubwo nakoze pair ebyiri robo yo ihita izivunjamo pair enye kugira ngo ibone ukuntu gutradingira longo na short. Mwibuke ko ari muri future trading turi guys, robo gutradingira long ndetse na short. Alright, ubwo robo rero yawe iyo yahagaze no kuzugakanda kuri stop, wakanda kuri stop ugasanga there is no data, bivuze ngo robo yanjye iracyari kuraninga nyine nkuko muri kubibona. Hanyuma kugira ngo ndebe uko nungutse, uburyo inyungu zagiye ziba generated n'itariki inyungu zabereyeho generated, kanda hano handitse record. Niyo mpamvu narengeye kubabwira ngo ngiye kubereka impamvu iyi robo itajya ihomba. Reba hano, duhere hano hasi. Aha hasi murimo murabona ko iyi robo yanjye hano yari igiye kumpombya kuri iyi short, ariko PNL bivuga profit and loss. Muri kubona ko ari 0, ntago robo yigeze impombya, yari igiye kumpombya ariko yarangaruye igeze kuri profit cyangwa loss ya 0 irahagarara, right. Muri kubona ko na hano PNL ni 0, nta kintu ninjije, na hano nta kintu ninjije. Ibi ngibi ni ibintu bibaho mu masaha atandukanye, ntago ari ibintu bibaho mu gihe cy'umunsi. Ni ibintu bibaho bishobora kuba saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, it depend nyine. Muri kubona ko na hano robo ntago yigeze impombya nyine. Ahangaha navuga ko simba nungutse kandi simba nanahombye. Ibi nibyo twakwita nk'igihombo, ariko nekereza ko atari igihombo. So hanyuma robo isoko rimeze neza, muri kubona ko hano yahise inkorera trade nkabona profit y'amadolari 0.66. Tugakomeza tuzamutse, muri kubona ko byakomeje. Next hano ntago robo yigeze yunguka cyangwa ngo ihombe, ariko tugeze ahangaha profit muri kubona ko hahise hazaho profit ya 0.65, biterwa nyine no ku isoko rihagaze. Turazamuka tugeze ahangaha, murabona ko robo hano nanone yarongeye generatingira profit ya 0.66. nizere ko nta loss mwari mwabona muri zino record zanjye. Ahantu hakabaye hari loss haba hari profit cyangwa loss ya 0, nabiberetse. Muri kubona ko tugeze hano robotics yanjye ya generatingiye cyangwa yampaye profit ya USDT 1.20. Ibi ngibi ndi kubereka ni ibintu byabayeho mu minsi 2 cyangwa bibayeho mu minsi 2. Tugeze hano robo yanjye irongera generatingira profit ya 0.64, hano generatingira 0.82. Turakomeza, muri kubona ko hano robo yanjye generatingiye profit ya 0.96, right. Kugeza kuzamura kugera ahangaha robo ya generatingiye 0.49. muri kubona ko muri records zanjye naberetse nta hantu na hamwe mwigeze mubona ibara ry'umutuku ryerekana USDT naba narahombye. Izi nzo records zanjye mu gihe maze ndi gutradinga. Muri kubona ko hano bot ikora icyo bita recovering, bot recovery. Hano nyine uba wagiye ugira profit and loss ya 0, ntago robo ishobora kuguhombya. Nanjye nicyo majije ku observinga muri research zanjye, right. Ahangaha rero ndakeka ibintu bisobanutse neza cyane. Reka turebe n'utundi tuntu dushobora kuba twavugaho wenda tuntu turi interested. Ikindi kintu ngiye kuvugaho ni ukuvuga ngo amafaranga ari kuri Binance, amafaranga yawe robo ya gutradingira ari kuri Binance, ntago amafaranga bari kuri iyi robo. Niyo mpamvu iyi robo dushobora kuvuga ko ishobora kuba iri secure, right. Hanyuma
ikindi kintu wenda nababwira ko nuko robo ntabwo ihita ifata amafaranga yose wayihereje ngo iyatredingishe. Robo niyo igenda iterura ayo igomba gutredingisha. Muri kubona ko nko kuri balance aya mafaranga ngiye kuri balance nayabona, robo yansigiyeho $38.16, izajya igenda itwaraho make cyangwa isubizeho make bitewe nuko iri kubona isoko rimeze, right? Muri kubona ko future yanjye capital imaje kugera mu $105.65 kandi naratangije $100. Ibi ngibi ni resulta z'iminsi 2 maze ndi gukorera kuri iyi robo, right? So ikindi kibazo nyine ndakeka hari akavideo twakoze kerekana uburyo cyakemukana ikibazo kijyanye n'uburyo abantu bashobora guconnectinga robo. Hari abantu bari kugera bagahura n'ikibazo, icyo kibazo nacyo turakinjiza mu bibazo tugomba kwigaho. Akavideo twagakoze turagashyiraho muze kukareba, right? Hanyuma muze kugenda musobanukirwa. Okay, alright. Muri kubona ko hano ngarutse muri robo yanjye. Nuvuga ngo robo yanjye ikindi kintu ntababwiye, maze iminsi 2 kuri 3 ndi gutradinga. Muri kubona ko muri iriya robo bari kunyereka ko nungutse $6 n'ibice bingahe, ariko robo imajije kohereza amafaranga kuri Binance agera ku $3.19. Bivuze ngo andi robo iracyayafite nubwo yerekana ko yampaye inyungu, ariko nayo araza kugenda ajyaho gakeya. Right, robo ntaga amafaranga itredingishije uyu munsi ikakwereka profit yari muri iriya trading ihita iyashyira kuri Binance kugenda uyabona gake. Kandi niyo aje kuri Binance ubirebera muri overview, ubirebera hano muri overview ukareba ayo ugizeho. No kuvuga ngo iyo ugiye kuri future nyine ukajya kureba uburyo future imeze, usanga kuri future yawe hariho yandi robo itari yatangira gushyira muri trade. Aya nayo robo izashyira muri trade. Nuvuga ngo andi yose uretse ari kuri available abari muri cyo bita ama position. Nuvuga ngo robo iba ya creatinze ama position kuri wowe. Aya ma position rero nta kintu wowe wemerewe kuyahinduraho, no kuyareka gutya robo iri kuyatradinga, kuko niyo ibizi uburyo igomba kuyamanipulatinga. Weho nta kintu usabwa gukora, eho no kuza kuwatchinga ngo urebe uko biri kugenda. Uri kubona nko kuri iyi order robo yanjye yankiriyeho $29 kuri iyi order iri gukoresha 15. Kuri iyi order uri kubona ko robo yanjye iri gukoresha 8. Robo niyo imanaginga uburyo igomba kugenda ikoresha margin, kubera ko uba wayihaye access kuri future trading. So ubwo rero wenda kugira ngo twabusavinge ko iyi robo yaba idakora neza, nuko wenda nko mu gihe cy'ukwezi twazajya gukora check tugasanga robo yacu kugira ngo iduhe capital ifatika iri hejuru, wenda capital yaragabanutse. Kugira ngo amafaranga ave muri cyo bita ama position zose zifunge, nibura zifunga mu gihe kingana n'ukwezi. Ndumva ariyo makuru mfite nahawe, ari uko robo yawe imaje kugutradingira capital yawe nibura yari doublinze, yari kubye nk'inshuro 2. So bya bindi byo gukora ama order, byo gushyiramo stop loss, take profit, ibyo ngibyo ntabwo bikeneye. Robo yo bwayo niyo ibimanaginga, niyo imenya uko igomba kubyikorera, ibindi ntabwo biba bikureba. So ndumva ari ibyo ngibyo naba mbabwiye uyu munsi. Nizere ko ikibazo icyo ari cyo cyose ufite ariko ntaragenda, umuntu ushobora kuba afite ikibazo kijyanye no kuba yafungura future trading ya Binance cyangwa Binance muri rusange, nawe ashobora kunyandikira cyangwa akampamagara kuri nimero iri munsi y'iyi video, tukagenda tumufasha gusobanukirwa byinshi byimazeyo bijyanye n'iyi robo ya trading, kuko nayibonyemo potential. So reka rero nsoze iyi video mbifuriza ibihe byiza aho muri hose. See you again later.